nitumara tushire mu gasafuriya gatoya. Umuntu udafite amasafuriya meza biba byiza iyo ufashe agasafuriya gatoya kakaba ko guteka ibiryo by'umwana gusa. Kubera ko ari umwana ntabwo dushiramo umunyu mwinshi, turashiramo gake cyane, ushobora no kudashiramo umunyu gake. Hanyuma turategura ibindi dutangira tubyoza. Iyi karoti nari nayiharuye. Iyi karoti turayivanga n'umuceri hanyuma dutogotesha. Turacamo uduce duto duto kugira ngo bishe vuba bidatinze. Ubu ngubu twatangiriye ku biryo bikomeye, turaza gukurikizaho ibiryo byoroshye cyangwa imbuto. Hanyuma nabyo turabishyira ku ziko tubitogose. Umuriro dushyiramo muke kugira ngo bishe neza. Ubu tugiye gutegura imbuto sasa, nayo turayiharura. Nitumara kuyiharura turayitogosa hanyuma tuyisye. Ibi ngibi urashobora kubikora no kuri pome n'izindi mbuto zigiye kumera nk'iyi. Thank you.
Umuneke urabona ko warangiye nta kintu gisigayemo gishobora kuniga umwana, hanyuma ukamuhereza gutya ukoresheje akayiko gatoya. Naciye umwana afite amezi atandatu kugira ngo iyo umwana wawe amaze kuba kugira amezi atandatu, biba byiza iyo uguze akantu ko kuzoza kagufasha gusya ibyo kurya by'umwana. Uyu ni umuceri na karoti, kandi ugerageje kugaburira umwana indyo yuzuye, biba byiza kurushaho. Biba byiza iyo utegereje bikabanza bigasa nk'aho bihozeho gatoya. Kubera ko iyo ubiseye bishushe cyane ntibiza biba byiza. Turabishyiramo no dutegerezeho bukeya ko bihoraho gato, maze tubone kubisya. Ntabwo dupfundikira cyane. Hanyuma turatogosa za mbuto zacu. Nabyo turarinda bukeya nabyo amazi bise nk'aho bihoze, tubone kugira. Dore ibiryo twabashije gutegura uyu munsi. Muraho, murakaza neza. Amazina ni Ariete Ruhanga nk'ibisanzwe. Uyu munsi dufite umutumirwa tugiye kubana mu gikoni cyacu. Yotangira bibwira hanyuma tugakomeza. Murakoze kuba mwadutumiye. So njye nitwa Nyirazuba Magi, mfite abana batatu n'umugabo. Ndumva ari ibyo. Bibaye byiza. Kubera impamvu twamutumiye ni uko afite umwana ufite amezi atandatu, kandi uyu munsi twagombaga kwigisha abantu uburyo bashobora kugaburira umwana ufite amezi atandatu, kuko abantu benshi ntibazabisobanukirwa. Kandi iyo umwana ariye neza akura neza. Rero murakaza mwienjoyinge n'ikiganiro cyacu tugiye gukora gitoya, tunabereka uburyo mushobora gutegura ibiryo by'umwana mutoya, hanyuma muraza kubyiga kandi biramera neza. Ikindi ntimwibagirwe gukora subscribe, share, like na comment. Kandi abantu bamwe ntabwo baba bazi ngo subscribe ikorwa gute. Ni ugukanda ahantu handitse subscribe hatukura, hanyuma ukabikora rimwe. Bikorwa rimwe ni uko nguko uba urangije gukora subscribe. Rero reka dutangire tubereka ibiryo byacu twateguye. Uyu munsi twateguye umuneke, pear, umuceri na karoti, hanyuma dutegura n'igihaza. Ubutaha tuzabereka ibindi. Rero muvandimwe urakaza neza. Mfite ikibazo kubera ko nagusanze muri studio kugira ngo nze mbega menyere mu manyere ufite ni wowe ufite kugira ngo uri umwarimu wanjye muri make. Yari nari nshaka kugira ngo unyigishe kuko mfite umwana w'amezi atandatu. Hari ibyo namenye ariko nyine wewe kubera ko ubuzobere bwawe ushobora kunyigisha ibyo ntazi nkabimenya, kandi umwana akagira imirire yuzuye nk'uko wabivuze. So nari nshaka gusobanura gute kino wabiteka gute wabikora gute kugira ngo
bibera umwana nyine mbega bimirire myiza kandi itamuzanire ikibazo guteka pea impamvu njyene akabazo nari mfite watekereje gute uno mushinga hano wabonye ufite abantu bafite ubukene bw'iki kintu se cyangwa ni gute wabitekereje bimusobanurire ukuntu byaje icya mbere nkunda guteka nicyo kintu cya mbere cyanteye guteka hanyuma ikindi kinini nabirebeho nuko hari abantu benshi dufite batazi uburyo bashobora kurya neza kandi umwigishije ashobora kubimenya nawe agatangira guteka neza niyo mpamvu natangiye gukora YouTube channel kugira ngo nzajye nigisha abantu uburyo bateka biboroheye kandi barye neza nk'ubu nyine hari abantu benshi batazi kugaburira abana ariko niba reba iyi video bizabafasha kandi bashobore kubikora nabo bigende neza muri uwo mushinga watangiye urumva igikorwa gitangiye hari igihe habamo challenge cyangwa bikagorana cyangwa iki nta byiza utekereza kuba ushobora kugera imbere bigapfa cyangwa bigakira ariko kubera ko ufite iyo talent yawe ushobora gukomeza ni iki kizaguha imbaraga kugira ngo ushobore gukomeza ufite icyano yawe yo guteka ni izihe mbaraga uzabona jewe guteka ni ibintu byanjye ni ibintu nkunda kandi iyo ukuze ikintu gikunze nta kintu ntibishobora kukunanira donke ntabwo nza ntekereza ko nshobora bishobora kunanira ngo ngeraho ngo mbireke kubera ko guteka ni ubuzima bwa buri munsi ni n'ubuzima bwa buri wese so nta na rimwe nteganya kuzabireka kubera ko turya buri munsi ni ubuzima I know abantu bajya buri munsi ndabyumva kandi guteka ni buri munsi kuko n'abantu ntawe ujya burara ntawe ujya ubwirirwa abantu bose tubereyeho kujya utariye ntiwapfa ikindi kibazo nari mvuze abantu bazafunga wenda umuntu agira imishinga itandukanye ariko ugatekereza kuvuga ngo ntekereze ikintu cyo guteka kandi mpembwe na YouTube abantu wenda niyo ntumbero nzagira ibihumbi bingahe mbone n'ifaranga wenda ibintu uri uzugura si byo biri muri budget yawe yo kugura mu rugo birarenga kugira ngo iyo cano yawe abantu bayiryoherwe amaso mbega bayirebe ibyo bintu wenda utagize n'abantu bagera igihumbi cyangwa bari munsi y'amezi cyangwa imyaka ntibishobora kuguca intege ngo uzabireke ntabwo byoca intege kubera ko ntabwo nza nkora ibiri over budget nk'uko uri kubivuga ahubwo byaba ibyo tuza turya twebwe buri munsi nibyo nza nteka nkeretse umuntu yansabye ko namutekera kubera ko nshobora gutekera umuntu hari abantu bataba bafite wenda time yo guteka akansaba ngo nze mutekere nk'uwo nguwo nibwo nshobora guhaha wenda according n'ibyo yambwiye ngo akeneye kurya nibwo ngenda nkahaha ibyo bintu ariko ubusanzwe ibyo nteka nibyo kurya byacu byo muhira turya yandi warayitangiye usigaye ubona n'abantu baza yandi kuvuga ngo ntekere yandi gukomandinga cyane abantu basigaye baza bagakomandinga bansaba kubatekera ifi capati amandazi ibintu bimeze neza byiza cyane ni byiza cyane ikindi kibazo na nari nshaka kukubaza kandi ubikora unafite n'abana ufite akazi ntibijya bikugora icya mbere ni ukubikunda iyo ukunze ikintu ntabwo nshobora kugora abana ntabwo baba imbogamizi akazi ntabwo ari imbogamizi kubera ko n'ubundi ndaza kuza kubatekera rero uripanga ukamenya ngo izi saha ndaba ndi gukorera ndi guteka cyangwa izi saha ndaba ndi kwita ku bana mu gihe wenda abana biterwa n'abana bawe ukuntu uba wabatreninze ushobora kubaryamisha ushobora kubicaza ahantu hamwe bagatuza hanyuma ugakora ibindi byawe byiza cyane ndumva nyuzwa ibyo aribyo byose tuzadukomeza tukujoyinge udutekere twigishe murakoze cyane mwitegure n'ibindi byiza bizaza bigenda biza buri munsi murakoze cyane ikindi nashaka kuvuga se njyewe nshaka kubikora bisaba iki bisaba iyihe bajeti cyangwa bimeze bite nk'uko nakubwiye nta bajeti bisaba ahubwo bisaba kubikunda niba nawe ukunda guteka biroroshe cyane biroroshe cyane ntacyo bisaba mbega nta yindi nta bintu byinshi ni ukubyishyiramo gusa muri mayini mbese ni ibintu ukunze ushobora no kudateka ugakora ikindi kintu kubera ko hanze hari ibintu byinshi ushobora gukora kandi abantu benshi batazi bikababera isomo
mbese ukabigisha muri ubwo buryo ngiye ni ubu buryo nahisemo kwigisha abantu kubera ko nkunda kurya kandi nkarya neza niyo mpamvu nigisha n'abandi kugira ngo barye neza mbe guteka indyo yuzuye muri maji cyane urakoze cyane ubwo natwe tuzotangira turebe nyine tugesinge ntabwo ari ugugesinga muzabyige mu bikore neza ibintu bigenda biza buhora buhora ntabwo nyatangirira hejuru ngo ntatangire hasi utangirira hasi ukazamuka niko ntekereza murakoze ikindi nanjye mvuga uyu mwene data so twamutembereye aho azatekera azateka neza imbuto z'umwana nje nk'ubu afite amezi atandatu kandi ni ibintu ureba bikoranye isuku kandi byiza cyane abashaka kumugana akaza akabigisha baza nanjye naje ndamusanga urumva ko hari ikintu nabonye kandi nanjye natangirira wenda nshaka iki ariko ntabwo ari ukuvuga ngo mwese mukore ikintu kimwe icyo ufite cyose biri impano yawe cyangwa ubitekereza wabikora urakoze cyane urakoze ibiryo yani hano duteka muri Canada ni muri Canada turi bitandukanye n'ibyo abanyafurika bateka se cyangwa ni gute bimeze urebye bigiye bitandukana kubera ko akenshi twebwe ibiryo bya hano biba biri frozen cyangwa biba bikonjeshejwe byaramaze iminsi muri firigo ibiryo byo muri Afurika ibyinshi biba biri fresh baba babikuye mu isoko bakama batanoneho ibyo muri Afurika nibyo byiza ni byiza ariko n'ibyacu ni byiza babitetse neza gusa bigiye bitandukana wenda nk'ibirayi mvuze nk'isombe tuza tugura isombe rimaze nk'iminsi muri firigo ariko muri Afurika uza ugenda ugasoroma ugahura ugateka urumva ko biba bitandukanye kubera ko abantu benshi bamenyereye guteka ibiryo by'iwacu ntabwo bashobora guteka ibya hano byose hari ibigenda bibacanga nyine ntibamenye uko babiteka niyo mpamvu njyewe nahisemo kubereka uburyo byoroshe bikaza biborohera kubikora ariko hano ndizera ko hariho n'ibindi bya fureshi ushobora kuvuga ngo umuneke ntabwo bitaniye n'intuze kuwukora uwo muri Afurika uzuwugura ni kimwe n'ibisanzwe icyo nari mvugiye ibiryo ntabwo nari ndi kuvuga bino biryo by'abana ibi biryo by'abana ibyo ahantu hose wabibona kandi biba byiza iby'abana iyo ugiye ugura fureshi nibyo byiza mbese ibiryo bivuye mu murima apana ibiryo byabanje kubikwa ariko ibyo ndi kuvuga ni iby'abantu bakuru abantu bose basanzwe barya mu buzima bwa buri munsi urabizi abantu benshi bakunda guca kuri drive thru bagafata akantu bakagenda bari ko bajya ariko biba byiza iyo witeguriye ifunguro imuhira ukamenya uko ryatangiye n'uko wariranije kandi biba birimo n'isuku yawe mu rugo wakoze isuku uzi ukuntu wabitetse nibyo byiza kurusha ibyo hanze ndatekereza urakoze cyane kuri iyo ya kumfasha umfashije urakoze cyane kandi namwe murakoze ku mwanya dusabira n'abantu bose uyu ni umwarimu muzamugane cyane abigisha murakoze asante kugira ngo bitandukanye gute mpeze iyo shusho nk'ukuntu muri Afurika wagena ikintu cyane na hano muri Canada difference iri hagati erega na hano ntabwo abantu bose bazabona ibintu byose nk'uko uri kubivuga muri Afurika bafite iyo challenge yo kuba wenda nta mafaranga cyangwa se abandi bayafite kimwe nuko na hano abantu bose batabona ibintu byose ariko urashobora gukoresha icyo ufite cyose mu gikoni cyawe urashobora gukoresha icyo ufite cyose mu gikoni cyawe kandi ibintu bikagenda neza niyo mpamvu njyewe nahisemo ubu buryo bwo kwigisha abantu nize guteka nanjye nigiye ku bandi ariko muri uko kwigira ku bandi noneho njyewe ndabihina kugira ngo nze nereka abantu uburyo ashobora kuzaza ateka bimworoheye akoresheje ibyo afite mu nzu mu rugo bitamuvunye kubera ko umuntu wenda ashobora kureba ikintu nje natekesheje agatekereza ngo wenda iki kintu nta gifite akagenda gushakisha icyo kintu ariko urashobora gukoresha ikindi ufite kigiye kumera nk'icyo nje nakoresheje gifitanye isano hanyuma bikagenda neza si ngombwa ngo ukoreshe ibintu byose wabonye umuntu ari gukoresha kuri videwo urashobora gukoresha ibyawe ufite mu gikoni rimwe na rimwe njya mbivuga muri videwo kuko ushobora kuba ufite wenda ngiye guteka nkeneye inyama z'inka cyangwa inyama z'inkoko hanyuma ndibuze gukoresha za karoti ibitunguru ibintu nk'ibyo ngibyo urashobora kuba wowe hari kimwe udafite muri ibyo udafite inyama ntiworeka guteka woteka mu buryo bwawe kandi bikagenda neza
bikanaryoha. Niyo mpamvu ngiye nahisemo rero kuzajya nkora uburyo bwo kwigisha abantu kugira ngo biborohere. Banamenye uburyo borya neza. Ibyo bimabworohe cyane. Abantu bashaka amacapati bazaza komandinga kwa cyane n'amafi. Abantu bafite amapati mutugane mugane rwose kabisa. Azateka ibintu byiza nigeza kubireba arabizi cyane. So ndaza mugana mugira ishaka kuko ni mwene wanyu kandi mwibagirwa kuduha iyo subscribe. Murakoze cyane.